Nyemerera gato wumva aya magambo. Hari igihe uzabyuka utongera kuryama, hari igihe uzaryama utongera kubyuka. Umunsi umwe buzacya, nyamara ntibuzongera kwira. Umunsi umwe buzira, ariko ntibuzongera gucya. Umunsi umwe muzavugana, ariko azaba aribwo bwa nyuma muvuganye. Hari igihe twishuka ko tugifite igihe cyo gukora ibyiza, nyamara ntitujya tumenya ko tutazi igihe uwo munsi uzabera. Wasanga ari ejo, wasanga ari mu kanya, cyangwa wasanga ari ejo bundi. Buri munsi ubonye, jya uwukoresha nk'aho ari wo wa nyuma, nta wundi munsi uzongera kubona. Buri mahirwe yose ubonye, yakoreshe nk'aho ariyo ya nyuma. Bariya bapfuye uyu munsi, ejo ntibari bazi ko bazapfa. Bariya bavuye mu buzima uyu munsi, bateganyaga ko hari byinshi bazakora mu minsi iri imbere, ariko uyu munsi ntibabashije kuharenga. Ndagira ngo nkubwire, ibyo ubona bitagenda neza, nicyo gihe ngo ubikosore bigende neza. Abo mutumvikana, abo mufitanye amakimbirane, nicyo gihe ngo muyarangize. Ese uramutse upfuye ubu ngubu, wasiga nkuru iki ku musozi? Hari ibyiza wakoze bakwibukiraho? Mbere y'igihe si igihe, ndetse na nyuma y'igihe si igihe. Ikiganiro ni Impamba y'Ubuzima, mukigezwaho nanjye Eriki. Bana nanjye, following imbuga zanjye, tujye tubana buri munsi. Ciao ciao, ndabakunda.